Ndagusuhuje nkwifurije igitondo ciza wowe bukeye ndetse nawe bugorobye, nkwifurije umugoroba mwiza bivanye n'aho uherereye. Amahoro y'Imana akomeza abana muri gahunda zawe zose urimo. Turamukije abanyamurenge bose ku isi ukuyemo utugara, turamukije abanyamasisi, turamukije abanyarwanda ukuyemo ibifobagane, turamukije abantu bari ruguru mu matongo ya basekuruza mu bibanza bya base, aho muherereye hose. Imana ikomeze ibagirire neza kandi Imana ikomeze ibishimire. By'umwihariko cyangwa se turamukije umuryango wa M23 AFC twirwaneho, aho muherereye hose Imana ikomeze ibarinde kandi Imana ikomeze ibishimire. By'umwihariko turamukije umuryango wa Ineza Live TV, n'umuryango mugari kandi umuryango munini, ntitworeka kubaramutsa cyane. Mwarakoze kuza kwifatanya natwe, mwarakoze kuza kubana natwe muri iri kanisa rinini. Turamukije abanyaziya, abanyafurika, abanyaburayi ndetse n'abanyamerika, aho muherereye hose Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Nuko tubanje gutanga mpore ku bantu babuze ababo cyangwa se abantu bafite ababo mu bitaro barenze. Mwihangane kandi mukomere. Tutanze na mpore muri rusange mu banyamurenge bari mu bihe bigoye, ibihe byo kubura ababo, ariko Imana itanga ihumure, Imana nyiri ihumure ibahereza ihumure kugira ngo muhumurike, kugira ngo mukomere cyane, ndetse n'ababuze ababo mwihangane. Ni ukuri ibihe turimo niko kwabyo, kandi igihe cy'Imana iyo kigeze, umugambi w'Imana iyo ugeze ntabwo ishobora kuwitambika imbere. Mwihangane mukomere, ndetse n'abatameze neza namwe. Uyu munsi ni bibi, ejo bizaba ari byiza. Nawe uyu munsi ni byiza, ejo bizaba ari bibi. Iyi si niko imeze, niko yubakitse. Tugomba kwakira ibije byose kubera ko turi mu isi y'ibibazo, y'uburwayi, intambara, yo gupfa. Ariko mukomere cyane. Dutegereje cyangwa se tubika ibikamba y'ibyo twaharaniye, mugani we yandirimba. Nuko ubu nyine rero aho tuvugana, abarundi bari mu mishyikirano cyangwa se mu biganiro na leta y'u Rwanda, kubera ko Burundi ngira ngo mwagiye mwumva ko perezida waho Evariste Ndayishimiye Neva ari mu bantu bagiye batanga amasipici badaca ku ruhande, batazuyaza mu byo baba bavuga, kuko biteguye intambara hagati yabo n'u Rwanda, kuko bari tayari, kandi bo nibaja gutera ntibazuzunguruka, bazoca cyangwa se bazomenera mu kirundo. Yagiye abivuga cyane, agenda agaragaza amasipici y'urwango, amasipici agaragaza yuko yiteguye intambara, ibintu bisa n'ibigaragaza nyine yuko uyu mugabo ari maso cyangwa se amaramaje gutera igihugu cy'u Rwanda. Ariko ubu tuvugana ni nkaho asa n'uwabonye ko bitamukundira, usibye ko biranagoye bitopfa gukunda, kandi kurya ngo ingunguru irimo ubusa irasakuza cyane, ariko yuzuye ntisakuza cyane. Abonye ko bimuhekanye, abonye ko atsinzwe, abonye ko ibyo ariko avuga ariko yikinisha, ahitamo rero inzira cyangwa se abayoboka inzira y'ibiganiro. Iwacu hari indege yabyukiye imikenke mu bwoko bwa drone. Ni indege batazi gahunda yayo, ariko gahunda y'abariya abagabo ba leta ya Kinshasa murabizi, na leta y'u Burundi, nta kindi ni ukugenda barasa ahari umunyamurenge wese, ahari umuntu uvuga ururimi rw'ikinyarwanda wese aho aherereye, kwangiza, gusenya n'ibintu nk'ibyo ngibyo bagenda bagaragaza mu gihugu cya Congo. Kandi nyamara mu by'ukuri ntabwo leta ya Congo cyangwa se uyu mutwe wa M23 wigeze ubatera, ariko icyo baba bashaka ibo ni umutekano mukeya, kwica no kurimbura, nta kindi kibaraje inshinga muri kiriya gihugu gakondo yacu. M23 cyangwa se intare za Sarambwe zikomeje gukora ibitangaza, zikomeje kwigaragaza, zikomeje gufata uduce tumwe n'utundi, kubera ko ni abagabo bahamagawe n'Imana, ni abagabo bazi ibyo baba bakora. Turakomeza tubashimire kandi dukomeze tunabaragize Imana ngo ikomeze ibarinde, kandi Imana ikomeze ibane namwe. Rero ntagiye kure, hari itangazo nabonye, ni itangazo rivuga kuri aba bagabo babiri mwamubona, Emasi ndetse na Oscar. Itangazo rivuga ngo muraho neza mwese abasage, inama ya komite ya byinshi Edmonton irangije gutekereza ku kibazo cya Emasi na Oscar, yemeza kubakura ku mbuga za byinshi Edmonton, ndetse ifata intumwa yo kubamenyesha ko guhera none bahejwe kwa byinshi.
uturiye Canada mu bikorwa byose bigize umuntu. Ubu rero twarangije kubakura ku mbuga ndetse no kubamenyesha ayo makuru murakoze. Nuko rero uyu nguyu Emasi Nyirinmuhira TV yagiye agaragaza ubwitange bwo gupfobya jenoside ikorerwa Abanyamulenge cyangwa se iyicwa ry'Abanyamulenge mu gihugu cya Kongo, n'uyu mugabo nawe bagiye bakora ibiganiro byinshi cyane mwagiye muyibona bipfobya ubwicanyi bubera muri Kongo, ndetse birimo amacakubiri menshi, birimo urwango rwinshi, birimo ibitavuga rumwe n'ubwoko. Ubu ngubu tuvugana famiye yabaciye yanabakuye ku mbuga, yewe ngo yanabatumyeho n'intumwa ibamenyesha ayo makuru. Rero famiye ntizipfa kuguca gusa, izi kugenderera rimwe kabiri gatatu, ikakwigisha, ikagukebura, ikakubwira ibintu byinshi kuko ibyo urimo wayobye cyangwa se ibyo urimo atari byiza, bakagenda bagukebura utumva. Rero ntabwo ukora ikosa rimwe ngo famiye igukure ku rubuga rw'umuryango cyangwa se ngo iguce. Ni ibintu biba bigoye cyane, ni ibintu bibanza gusaba porosesisi itari ntoya kugira ngo babanze bakwihanangirize cyangwa se babanze bakugenderere, ariko iyo babonye ko byanze cyangwa se utahaya wumva icyo bita mu Kinyamulenge kuvunira ibiti mu matwi, nibwo babigukorera. Aba bagabo rero bombi rero si babiri gusa, ni abagabo benshi, ariko iri niryo tangazo tubashije kubona muri iki gitondo rivuye muri Canada Edmonton, yuko bahagaritswe kubera ibikorwa by'urwango bagenda bamamaza cyangwa se basakaza hirya no hino. Ibikorwa bitari byiza, ni ibikorwa bigayitse, ni ibikorwa by'urwango birimo n'amacakubiri menshi. Uyu mugabo ni bya bindi bavuga ngo ushaje wanduranya. Oscar imyaka afite n'umugabo mukuru cyane, ariko ni bya bindi bavuga ngo karasaza yanduranya. Niba ari niyo mugabo, niba ari niyo ngabo, niko yitwa. Ubu ngubu ntakibarizwa mu muryango wa byinshi, yahawe akato kubera ibikorwa bibi, kubera amacakubiri, kubera urwango agenda arema kuri iki kinyamakuru bagenda bavugiraho. Ubu ngubu bakuwe kuri uru rubuga. Ni ibintu bitari byiza cyane, ni ibintu biba bigayitse, kandi burya umuryango ni ikintu gikomeye cyane. Umuryango ni inzu nini, ni inzu ikomeye. Ubonye amaboko yawe yakuye mu muryango, uba uhombye ikintu kinini, kandi ubonye umuryango ugukuyeho amaboko, nawe uba ugiye guhomba ikintu kinini. Ni bya bindi ngo bage wifashe. Rero abantu bamwe bibesha ko imiryango, sinzi, ariko hari abantu batazi agaciro k'umuryango. Umuryango ni ikintu ukwiye gutinya, ukwiye no kubaha, ukwiye no kwitabira ibikorwa byaho. Ni ikintu utagomba kuvogera uko wiboneye. Ni inzu igira amategeko, cyangwa se n'itsinda rigira amategeko, rigira umurongo ngenderwaho, rigira kirazira, rigira ibyo rikora cyangwa se ibyo ridakora. Iryo ni itsinda cyangwa se ni umuryango. Iyo rero ubonye ugiye intamoso nabo, ni wa mwana w'ikirara Bibiliya ivuga ngo watse umunani we aragenda arawurya, agera aho ngaho akaza abwira se ati basi unyemerere nzagaruke mu muryango, niyo nzuza nsangira n'ingurube, ariko unyemerere ngaruke mu muryango. Ibintu bitatu tugomba kubaha, harimo umuryango, harimo ikanisa, harimo umuhano utuyemo. Kubera ko iyo wagize ibyago umuhano utuyemo uragutabara, umuryango uvukamo ukagutabara, umuryango ushatsemo ukagutabara, ndetse n'ikanisa. Iyi ni imiryango itatu njewe ku giti canje nubaha kandi naha agaciro cyane, kubera ko ni abantu baba bandi hafi cyane. Dushaka tubita abantu ba bugufi. Aba ni abantu ba bugufi, abandi baza baza, ariko umuryango wabanje kuza n'itorero ndetse n'umuhana. Abandi bakure bakaza baza kugufata mu mugongo cyangwa se kwifatanya nawe, ariko ayo mazu atatu mvuze yabanje kukugeraho, ari ryo kanisa, umuryango ndetse n'umuhana ubarizwamo. Rero abanyatugara icyo ntaramenya neza, ntibaramenya yuko batsinzwe, ntibaramenya kuko nta zindi mbaraga bafite, nta bundi bubasha bafite. Icyo basigariyeho gusa, basigariye ku bintu nka bitatu: kuguma kuvuga, kuguma gusakaza urwango, ndetse no gukomeza kurema amacakubiri mu bantu. Ariko amakuru ahari barayazi, ni bya bindi ngo babyica babizi cyangwa se babyirengagiza bazi ukuri, kuko Abanyamulenge
twaje kwisobanukirwa, twaje kumenya abo turi bo, twaje kumenya ukuri, twaje gukuraho amarido yari aturi mu maso, tuza kwisobanukirwa, tumenya ko Abanyakagara atari abantu beza, ni abantu babi, b'urwango, b'amacakubiri, ariko mu by'ukuri nubwo bagenda bavuga ngo ni inzu y'imfura, ariko siko biba bimeze. Imfura nitinya, imfura nigira amahame, imfura igira za kirazira. Ta mfura rero yohabwa indonke kugira ngo yitandukanye n'ubwoko cyangwa se ibugurishe. Mwagiye mubona ibikorwa bibi Munikantama yagiye akora, agera n'aho agenda abeshera abana b'abana afunze ngo ni abasirikare batwirwanaho batsinzwe, bakagera aho babafunga, abandi yagiye bicisha. Mwagiye muyibona rero, simpamya yuko muri imfura cyangwa se mukomoka mu nzu y'imfura, kubera ko muri abantu batari beza cyane, muri abantu bagambanira ubwoko, muri abantu bicisha ubwoko kubera inyungu zanyu z'inda yanyu, kubera indonke yanyu, kubera propaganda mwashizwemo y'urwango. Ariko biragayitse kandi biteye n'ubwoba kubonaho umuntu ahabwa ikintu ngo agurishe bene se. Kubonaho umuntu ahabwa ibintu ni ibironkwa, nta mpamvu y'uko ugomba guhabwa ibintu kugira ngo wicishe mwene so, wicishe umuvandimwe, wicishe Bibiliya zinavuga yuko umuntu wanga igihugu ciwe n'ijuru atazarirungurukamo, uretse no kurigeramo atazarirungurukamo, kubera ko ubwami bw'Imana ntibwemera umugambanyi nk'uwo nguwo wanga ubwoko cyangwa se ushobora kugurisha igihugu. Aya makuru rero niyo yaratuzinduye kugira ngo tuyabasangize, kugira ngo tuyabahereze, kuko ni inkuru iba itari nziza kandi idashimishije. Reka tubabwire ngo mwakoze kubana natwe. Bye bye.